Ni muri Repubulika n'ubundi Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'ibisanzwe, aho muri turi hatambukijwe ubutumwa bukomeye bwa guverinoma ya gisirikare Lieutenant General Ruboya Nkashama, aho yagejeje ku nyeshyamba za CRP cyangwa se itsinda ry'abavantiriye niko babyise, cyangwa se abagizi ba nabi bakorera Thomas Rubanga bifatanyije n'iterabwoba rya M23. Ni ukuvuga ngo yavuze ko abo baterabwoba cyangwa se iri tsinda ry'abajura n'abigomeke, kandi avuga ko iyo bari barabonywe ku kibuga cy'intambara cyangwa se iyo babasanga mu ntambara bari kuba babahagaritse cyangwa se babarashe bose. Asubiza rero ko abato bagiriye urugwiro cyangwa se baharetse intambara bahembye intwaro, kandi asaba n'abandi yaba Boa cyangwa se Bijoti ko nabo bagomba kwitanga. Ni amazina rero ayo ngayo y'abandi bakekwa nabo bavuga ko bagomba kwitanga nyuma y'aho ngaho bafashwe. Avuga rero ko aho bahagaze atari cyangwa se aho bakwiriye kuba atari mu ishyamba, ahubwo bagomba gusubira mu miryango yabo. Anenga rero umuntu witwa Robo ushushanya cyangwa se kuba generali wishushanya nka generali, niko yavuze. Amwita ko ari umwirakwazwa cyangwa se yita nyine generali w'ingabo, kandi avuga ko abashinzwe gutegura no gutera aba bagabo abamwitiranyaho inyuma cyangwa se abita abanditsi b'ibyaha. Harimo rero na Thomas Rubanga ari we nyine mukuru w'aba basirikare yafashe. Avuga ko bazakurikiranwa ntibazogora na rimwe gukomeza kubafata, kuko yatangaje ko abangaba ari nka echantillo, ahubwo bo bafashe ari bo benshi kuko bagenda bafata buri munsi. Yagize ati kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwabo, kandi bazahagarikwa aho bari hose, kuko Bunya, Kinshasa cyangwa se n'ahandi bazahabasanga babafate. Mu gusoza rero ashimira kandi atangaza ko yashimiye komiseri w'igipolisi, abasirikare bakuru, abayobozi ba task force n'abandi basirikare n'abapolisi bafashije muri iki gikorwa cyo gufata aba bagizi ba nabi. Abahereza ibita rero ko ari ishema ry'igihugu n'ingabo zacyo. Abasaba rero gukomeza uyu murimo wabo, nk'uko rero muri kugenda mubibona mu makuru. Nakagaruka nyuma rero y'iyi nkuru turaza kugezaho n'ubundi twongere tubabwire ibindi byavugiwe muri ya nama iri kubera muri Kenya y'abanyapolitiki batandukanye, ibyo bagiye nabo batangaza n'ikigamijwe n'impamvu y'iyi nama. Nakagaruka rero ndi kuri Times News nk'ibisanzwe, nta kindi usabwa uretse kureba hasi handitse subscribe ugakanda, hanyuma tugakomeza kubana 5 kuri 5. Imaginez-vous si nous les avions trouvés sur le théâtre d'opération. Est-ce qu'on allait le voir aujourd'hui ici? Est-ce qu'on allait le voir aujourd'hui ici? Pour terminer, je voudrais encore féliciter les différents commandants qui sont devant moi. Monsieur le commissaire de la police, général-major Séguin, le général-major Bruno Mandef et le commandant région qui est à côté de moi, Mouchim. Nos très sincères félicitations. Nous avons le commandant secteur et toute la justice, le commandant task force. Mes très sincères félicitations parce qu'aujourd'hui, ils sont en brousse comme des animaux à cause de notre pression. Je félicite aussi tous les officiers, comme je le disais avant. Continuez comme ça. Vous faites la fierté de ce pays et vous faites la fierté de cette armée. Merci beaucoup. Reka nanone rero mbanze nsobanure iby'uyu munyapolitike nawe wari uri muri iyi nama yabereye mu gihugu cya Kenya yavugaga, hanyuma ndaza kubarekeramo mu rurimi rw'igifaransa mu bikurikire neza. Yatangiye avuga ati uravuga ko kwitabira inama y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ari inshingano ya patriotisme cyangwa se y'urukundo rw'igihugu, kuko igihugu kiri gupfa mu gihe abayobozi bariho banze kwemera uburemere bw'ikibazo kiriho. Yibutsa rero ko Perezida Tshisekedi yigeze kuvuga ko nta kibazo cyangwa intambara iri muri Kongo, nyamara ukuri
uri muri iki gihugu kubihakana. Avuga ko rero byari ngombwa ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi hamwe n'imiryango itegamiye kuri leta bahura kugira ngo basuzume uko igihugu gihagaze, kuko ubutegetsi buriho bwatakaje ubunyangamugayo n'icyizere cy'abaturage. Ibigo rero byabwo ntibyatowe kandi abaturage ntibakibiyumvamo. Ngira ngo murabyumva. Intego rero iyo nama ni ugusesagura cyangwa se gusesengura ibikorwa bya guverinoma no gushaka igisubizo ku rwego rw'igihugu, akarere ndetse n'amahanga. Ku buryo Perezida rero Tshisekedi yavuze ko atazaganira n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi kuko batamagana cyangwa se badatamaza u Rwanda. Yasubije ko rero ibyo ari uburyo bwo kuyobya uburari. Avuga ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi ari bo ba mbere basabye ko ingabo zose z'amahanga ziva muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi ko Tshisekedi yihishahisha inyuma y'ibibazo bikomeye igihugu gifite. Abaza ati ninde ugenzura ibice byo mu majyaruguru n'amajyepfo ya Kivu cyangwa Ituri? Ahamya ko rero ubusugire bwa Kongo bugomba kuba bwuzuye. Anavuga ko rero Tshisekedi ubwe atigeze yita u Rwanda umwanzi cyangwa umuterankunga w'intambara. Nubwo rero yasinyiye amasezerano i Washington na Doha, yagize ati niba we ubwe atabivuga abandi babivuga bati. Asobanura rero ko igihugu kiri mu kaga gakomeye k'intambara n'ubwicanyi byarenze uburasirazuba bikagera Bandundu, Kongo Centrale, Kinshasa na Maluku, aho rero abantu barenga ibihumbi 5 bapfuye. Yongeraho ko muri Ituri no muri Beni abaturage bicwa buri munsi n'amatsinda na Codeco na ADF, kandi rero Etat de siège cyangwa se ingoma y'ubutasi cyangwa se n'intambara cyangwa se icyicaro cyaho yarakizweho ntacyo yagezeho. Asoza rero avuga ko igisubizo nyacyo cyangwa se igisubizo cy'ukuri ari ibiganiro by'ukuri kandi byuzuye bizahuza rero abanyekongo cyangwa se abenegihugu bose, kugira ngo rero bemerere cyangwa se bashyire hamwe ubukana bw'ikibazo kandi bashake umuti wacyo. Ahamya rero ko Tshisekedi naramuka akomeje kwanga ibiganiro azabakora mu buryo budafite ubwenge, kandi abaturage b'u Kongo batakwiriye gukomeza kubabazwa muri ubwo buryo. Yibutsa rero ko mu bihe byashize nk'ibiganiro bya Sun City, ubwumvikane n'ubufatanye byazanye amahoro, itegeko nshinga rishya n'amatora ya demokarasi. Arangiza avuga ko muri iki gihe cya Tshisekedi igihugu cyongeye gusubira mu makimbirane ndetse n'amacakubiri. Ni The Quick Times News nk'ibisanzwe. Reka rero na n'ubu mbareke ndibuze gukomeza kubakurikirana kuko ni inama igomba kumara iminsi 2, n'uyu munsi hariza kuba nabwo ndibuze kubagezaho ibyavugiwe muri ibi biganiro. Ngira ngo mwumvishe muri make icyo iyi nama iri kubera mu gihugu cya Kenya igamije ku rwego rw'igihugu. Nk'uko yabivuze rero ni inama rero cyangwa se intego y'iyi nama ni ugusesengura ibikorwa bya guverinoma no gushaka ibisubizo ku rwego rw'igihugu, karere ndetse n'amahanga. Kuko rero mu byumva turaza gukomeza tubashakira andi makuru ajyanye n'aya ngaya. Ni The Quick Times News nk'ibisanzwe, nakagaruka nta kindi usabwa uretse kureba hasi ndetse subscribe gakanda, hanyuma tugakomeza kubana 5 kuri 5. Hanyuma nyuma ndabarekeramo umuvugizi wa M23 ni inkuru nawe yabashije kuvuga kuri uyu umunsi, hanyuma tukomeze tubane. Un devoir patriotique, le pays se meurt et curieusement on a un premier problème qui est très important. Ceux qui gouvernent le pays ne reconnaissent même pas la crise qu'il y a dans le pays, et puis loin encore ne reconnaissent pas la gravité de cette crise. Rappelez-vous, le président Tshisekedi s'est retrouvé dans un des pays de l'Europe de l'Est où il avait clairement dit qu'il n'y a pas de crise en République démocratique du Congo.
Et un de ses collaborateurs avait même dit qu'au Congo, il n'y a même pas de guerre. La guerre, c'est presque à 2000 km de Kinshasa. Donc je pense que c'était une exigence à un certain moment pour l'opposition politique et la société civile, bref, les forces vives aussi, de pouvoir au moins eux, en ce qui concerne elles, ce qui concerne, n'est-ce pas, la première question, y a-t-il oui ou non crise dans le pays et une crise grave, de reconnaître ou pas, ce que ne fait pas le pouvoir jusque-là. Et deuxièmement, c'est encore important de faire cet exercice d'évaluation. Nous avons des institutions qui nous disent c'est presque de non aujourd'hui parce que leur légitimité est mise en cause, non pas seulement parce qu'elles n'ont pas été élues, mais aussi parce que la population ne se reconnaît pas en elles. Et tous les besoins, tous les problèmes de la population restent entiers. Et donc, je pense qu'à un certain moment aussi, il était important que les forces vives, l'opposition politique et la société civile puissent évaluer et les actions menées par le gouvernement, mais aussi d'autres voies de sortie au niveau régional et international pour voir finalement mais d'où viendra la solution à ce problème du Congo. Certainement des Congolais eux-mêmes. Et enfin, je pense que parce que toutes ces solutions n'ont pas été efficaces, il faut bien maintenant qu'on puisse réellement faire tourner le ménage. C'est-à-dire, le président Tshisekedi dit qu'il ne fera pas la guerre, il ne fera pas les dialogues avec vous parce que vous ne condamnez jamais le Rwanda. Quand vous dites que vous allez tourner les ménages, c'est quoi? Vous allez rejoindre Corneille Nangaa, que vous ne condamnez d'ailleurs pas souvent, ou presque pas, vous ne condamnez pas le Rwanda. C'est quoi la recette finalement quand vous dites que vous allez tourner les ménages? La question de la condamnation, c'est une diversion. Nous constatons que... Le Rwanda n'est pas un pays agresseur, il n'agresse pas le Congo? Non, c'est une diversion, d'abord parce que nous avons été les premiers à exiger le départ de toutes les troupes étrangères de la République démocratique. Je crois que c'est plus que la farce de savoir si on doit reconnaître ou pas. Pourquoi toutes les troupes étrangères de la République démocratique du Congo? Mais c'est parce que le président Tshisekedi occulte une réalité qui fait très mal au pays. Mais dites-moi, la partie nord de la République démocratique du Congo est sous contrôle de quel gouvernement? La partie sud du sud Kivu, Uvira, Fizi, est sous le contrôle de quel gouvernement? Et lorsque justement on focalise l'attention sur un seul pays, nous disons non, la souveraineté du Congo doit être totale et entière. Donc nous allons au-delà de M. Tshisekedi. La deuxième chose, c'est que M. Tshisekedi a eu l'occasion de faire acter contradictoirement l'agression, la présence des troupes étrangères rwandaises sur le sol congolais. À Washington, devant témoins, lisez les deux accords signés à Washington. L'accord sur les principes fondamentaux et l'accord définitif entre le Rwanda et la RDC. M. Tshisekedi n'a pas fait mentionner que le Rwanda a agressé le Congo. Lisez aussi l'accord de Doha. Mais nulle part on a fait mentionner que notre pays est victime de l'agression. Alors si lui qui a la charge du pays ne fait pas mentionner que le pays est agressé, vous voulez que ce soit qui le fasse? Et enfin, il faut faire très attention, le pays va très mal. Prenons la dimension sécuritaire, Pérou. On parle beaucoup du Rwanda. Mais une ONG, un consortium d'ONG congolaises et internationales dénommé l'Isanga vient de sortir un rapport qui vous rappelle la situation sécuritaire à l'ouest, dans les Bandundu, le Congo central, et même à Kinshasa, ou avec les Mobondo. Mais cette crise a fait 5000 morts aujourd'hui. Qui s'en occupe? Lorsque c'est tout près même de Kinshasa, au fait, dans Kinshasa, Maluku, c'est dans Kinshasa. Mais dites-moi, qui parle de la situation à Ituri? En Ituri, où justement, on ramasse des morts tous les jours. Mais la recette, attendez, bien ça. Avec le Codeco. Vous savez ce qui est grave? C'est que l'armée considère le Codeco comme c'est supplétif. Alors que tout le monde sait justement tous les méfaits de la Codeco. Dites-moi enfin, ces morts-là de Béni, dus à l'affaire des ADF et consorts, vous vous rappelez que
notre pays est sous état de siège. Depuis combien d'années? Est-ce que vous avez interrogé M. Tshisekedi pourquoi il reconduit cet état de siège alors que jusqu'à aujourd'hui, ça n'a pas donné de résultats? Donc je pense à un certain moment, s'il y a un problème, alors ce problème-là est plus profond que la rhétorique de tous les jours. Mais la recette, c'est laquelle? C'est la question que je pose. Non, aller rejoindre Corneille Nangaa. La solution la plus rationnelle, c'est justement celle qu'il est en train de refuser aujourd'hui. Le dialogue. C'est-à-dire un vrai dialogue inclusif et qui devait permettre aux fils et aux filles du pays de reconnaître collectivement la gravité de la crise que connaît le pays et de définir les voies de sortie ensemble. Maintenant, Perrault, on peut s'interroger, s'il est en train d'esquiver cette voie, que cherche-t-il lui-même? Posez-lui la question. Posez-lui la question. Parce que quand on sort de la rationalité, on est dans quoi? Dans l'irrationalité. Je ne vous le fais pas dire. Je ne vous le fais pas dire. Ce qui est vrai, c'est que les Congolais ne méritent pas tout ça. Le Perrault, il y en a même qui disent que c'est une crise vieille de 30 ans. Et quand on parle de Sun City, c'est un jeune homme de 29 ans qui est arrivé et qui a dit, j'aime la métaphore utilisée par Eli Kambokolo. Il dit, il a appelé les rebelles qui étaient là. Vous, qu'est-ce que vous voulez? Ah non, nous voulons ceci. Ah, prenez. Vous autres, qu'est-ce que vous voulez? Nous voulons ceci. C'est ça, Sun City. Et à la fin, elle a dit, ok, avec tout ça, on peut réunifier le pays. Le pays a été réunifié. Il y a eu une transition pacifique qui a donné lieu à quoi? Qui a donné lieu à une constitution. Et puis, bon, voilà, autant de cycles électoraux. Et puis, le transfert pacifique de pouvoir. Deuxièmement, en 2012, mais on a eu cette crise sécuritaire avec les mêmes, l'M23. Et ça s'est résolu comment? Kabila quitte, il laisse 9 ans de paix derrière lui et il transfère un pays en paix et uni. Qu'a-t-il fait de ce pays, M. Tshisekedi? Avez-vous déjà posé cette question à lui et à ceux qui gouvernent avec lui? Excellence, merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. hari itandukanyirizo hagati yacu na leta. Twe turavuga tuti leta ntabwo iriho. Leta ntabwo iriho, isabwa kubakwa mushyashya. Twe turashaka kubaka leta ubuyobozi bushingiye kuri AFCM Metro. Cyane. Bufite inkingi enye. Inkingi ya mbere ni igisirikare. Yego. Ubwo no umutekano. Harimo igisirikare, harimo na polisi, harimo na za local defense. Yego. Abaturage bagira uruhare mu kwicungira umutekano. Ubona ko ingabo turimo turazisohora zirangiza amahugurwa, hari zarangije Rumangabo, izindi zarangije Cyanzu, zose no kugira ngo zicunge umutekano wuzuye mu duce twose turimo. Hamwe na polisi rero. Numva indi nkingi turimo dukoraho ni inkingi y'ubuyobozi, administration. Yego. Turubaka administration kuva kuri nyumba 10 kugeza ku muyobozi mukuru ari coordinator Nanga. Rero ubuyobozi bwa AFCM 23 burazana ivugurura, burazana reform muri sector zose. Yego. Kugira ngo abaturage babone itandukanyirizo, bamenye n'icyo turwanira icyaryo. Mwebwe ubuvugizi bwa M23 ukunze baravuga ko Kinshasa nta buyobozi buhari no mu bindi bice, ahubwo ubuyobozi buzavana iwanyu bujya mu bindi bice. Ubageraho kandi urabizi neza ko abaturage barabishaka, baratabaza buri gihe bati muze mutugereho natwe mutugeze kuri ibyo bintu. Twumva abaturage bagoma, abaturage babukavu, ndetse mu tundi duce za Rucuru, za Rubero, abaturage baravugana. Ubu ngubu radio yacu ivugira hano Goma iragenda ikagira za Mwenge ngiyo za Kamituga. Abaturage Kamituga cyane. Abaturage bakaduhamagara, bati turimo turabumva 5 kuri 5. Umva rero natwe turimo turanoza ibiganiro binyura ku maradiyo, tukora amahugurwa, tuvugana n'izindi departments, urumva? Yego. Kugira ngo tunoze ibyo biganiro kuko bizajya bigera
ku baturage bose babyumve. So tugiye wenda twinjiye mu kiganiro nyirizina tumaze kumva ko muhagaze ubuzima bwanyu noneho turebe ku bijyanye n'iterambere. Muri sashize twabonye hari imihanda mwubatse murimo mukora, hari ibikorwa by'amashanyarazi, muri rusange ibikorwa mwimije imbere mu iterambere ry'abaturage, kuko umuturage afite umutekano, imiyoborere, akagira ubutabera, wenda akazaho n'uburezi, ibindi byose ubwo basigaye kugira imibereho myiza. Mu mibereho myiza noneho bijyanye n'ibikorwa by'iterambere muri rw'abaturage ni ibihe? Uzi neza ko twageze ahangaha ari icuraburindi, ari ingoma ya FDLR, ingoma ya Wazalendo, ingoma y'abacancuro, urumva, ingoma y'igisirikare cy'u Burundi n'icya Kongo cya FARDC kitoroshye, ko bita Katanyama. Katanyama, ingoma ya Katanyama niyo rihanga, bakakubwira ngo na esprit ya bien pesa, ngo buri kintu cyose gitange n'umutima mwiza kandi icyawe ati kimpereze, yabona telefone, ufite telefone iyo yawe nziza, urumva, ati yimpereze kandi n'umutima mwiza, utareba n'inyuma, yimpereze wikomereze. Umva rero twasanze ariyo ngoma iriho, dusanga baraciye amazi n'umuriro, baraciye internet, tumanaho, ibi byose bidahari, urumva. Rero twagize vuba tubisubizaho. Ubu umuturage wese wa Goma afite amazi hafi ye, urumva. Urize hano ni ahantu h'ubutayu, ni cyo bita amajagi, ni ahantu ikirunga cyanyuze, gihora kinyura buri gihe cyose, urumva, gihora cyanyura buri gihe cyose. Niyo mpamvu bamwe tuba dutekereza tuti uyu mujyi ahubwo ukwiriye no kwimuka, yuko niba dushaka iterambere rirambye, uyu mujyi dukwiye kwiga ubundi buryo ahandi hantu twawubaka, noneho tukubaka n'imitamenwa, ama etaje angahe, urumva, dukakora iterambere rifite umutekano urambye. Rero nkavuga nti burya bwose hari imigezi myinshi hano Goma, ariko yose ica munsi y'amajagi y'amakuru, ica munsi y'amajagi. Rero nta mazi agaragara hejuru, nta migezi itemba, nta kintu. Bisaba rero ko abaturage mwiga ubundi buryo bwo kubagezaho amazi. Twarabikoze rero, twubatse ikigega cy'amazi cyane hariya ku gasozi ka Muguma, kinini cyane, tukuvomeramo. None mucyubatse muri iki gihe mugeze hano mu mezi angahe? Amazi yabaga ahangaha, abaturage bahuguraga bapfa bagiye kuva mu mazi mu kiyaga. Arabyumvaga amatangazo ibiki, abarohama bagiye kuvoma, abarohama bari mu ngendo, ibyo bintu byose nta biheruka kubaho, nta biheruka kubaho kubera imiyoborere myiza. Ngo hari n'abaturage kuva Kongo yagira ubwigenge nibwo babonye amazi bo muri Kibumba. Yego cyane. Hari igihe twe tubabwira ntibabyemere, mujye mubibabwira, twakaza ariko kubona iyo tuvuze ngo AFC yatanze amazi Kibumba, abantu benshi babyumva. Kibumba nta mazi haba, imigezi yose ica munsi y'intuzi y'amakoro, akaza ikagera mu Kivu, ariko iciye munsi y'ubutaka. Urumva rero abaturage babayeho nabi cyane. Twakoze, twubatse ingomero hirya ngiyo, maze ava mu kirunga turayayobora agera ku baturage. Kuko ibyo ni mu rwego rw'amazi, amashanyarazi. Ubu ngubu hari urugomero rundi twubatse tukiri iriya mu ishyamba. Mwarwubatse mukiri mu ishyamba? Tukiri mu ishyamba. Hagana kuri ahagana ni ku mugezi wa Rucuru. Ubwo ni Rucuru? Mugezi wa Rucuru, hafi y'ibitaro bya ubwo ni Rwankuba. Yego Rwankuba, ibitaro bya Rwankuba. Urumva, umva ayo mazina yose nitwe twayise, ni mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda. Muraza avuga ati ntabwo muri abakongomani kandi mutuye Rwankuba, mukomoka Rwankuba, igakondo yanyu ari Rwankuba, mutuye za Busanza, mutuye za Ntamugenda, za Kanombe,
yego urumva rero ibi byose twarabikoze. Amashanyarazi urwo rugomero rwararangiye, amashanyarazi aza kwiyongera hano mu mujyi wa Goma, yaje hano mu mujyi wa Goma akwira abaturage bose. Rero bose ufite ubushobozi bukeya nabwo hari n'ibyo twakuyeho, hari bakodeshaga ngo za kontere, barakodesha buri kwezi akagomba kwishyura n'abari amadolari 11 amadolari yo gukodesha kontere. Icyo kintu twagikuyeho, twaragiciye. Hano abaturage bafite gusa bafite amashanyarazi, yishyura uko ayakoresha nyine, yishyura uko yakoresha. Abaturage rero ibyo bintu byarabanejeje cyane. Ku bindi bikorwa remezo twubatse ibitaro bishyashya Kanyarucinya, hamwe bavugaga mu nkambi y'abadeplase, y'abakuwe mu ntambara n'ibyabo. Ubwo ni muri Nyiragongo. Ni muri Nyiragongo. Ibitaro bishyashya birahari, wagenda ukabireba ahubwo. Ukabireba nzabisura rwose, nzabisure. Ibi bitaro bikuru bya Goma turimo turabyagura, hari ibindi bitaro twubatse muri quartier ya Virunga bikuriye, ndetse n'ibindi biri ku Ntosho. Ibihugu byo ku Ntosho nibyo bifashwa na CICR, ibyo bifashwa na CICR. Ko CICR twarakoranye tukigera muri uyu mujyi, mu gihe mbese umuryango mpuzamahanga wa UN n'abayihagarariye hano wabeshye ngo hapfuye abantu 3,000 ngo igihe twinjira muri uyu mujyi wa Goma. Twakoranye na CICR tubara imirambo y'abantu hano mu mujyi wa Goma, twabonye imirambo 874 kandi bose b'abantu bitwaje intwaro. Urumva, twebwe bundi intambara zacu tuzirwana kinyamwuga, ntabwo turwanira ahantu hatuye, tuzirangiriza iyo ngiyo mu misozi no mu mashyamba. Urumva, rero icyo kinyema bidukahita bavuze n'abandi nkawe ngo 3,000 byahehe, ntabwo bigeze bigaragara. Twakoranye na CICR, umukuru wayo atanga n'ikiganiro kuri radiyo y'Abafaransa abeshyuza ibyo bintu byose. Rero CICR dukoranye neza, n'ubu ngubu niyo ifite dosiye ya ziriya mfungwa zacu ziri Kinshasa, leta idashaka gufungura. Wenda tukiri aho ngaho turebe ku bikorwa by'iterambere ndacyo ndaza tugiyeho rimwe na Doha. Dr. muravuga ko hari ibikorwa byinshi mwakoze, rimwe na rimwe hari igihe tunabivuga abantu ntibabyumve. Aho nari nkiri ku bitaro. Yego. Noneho rero hari imihanda. Yego. N'amateme, ibiraro. Amateme ubwo ni ibiraro. Ibiraro. Yego. Hari umuhanda uva Sake ukagera Mushaki, ukagera Bihambwe, ukagera Masisi, uganisha za Walikare. Urumva, ubu ngubu umuhanda ugeze ku birometero 3 uvuye Masisi, ugeze ahantu bita Irushebere. Urabura ibirometero 3 ngo ugere Masisi centre. Yego. Aho mubwira ngiye mvuye ejo bundi. Yego, ari abantu bari babitubwira genera ko ugeze ku birometero 2. Ahantu wakoreshaga umunsi umwe cyangwa iminsi 2 kugira ngo ushobore kugerayo. Ubu ngubu ukoresha amasaha 2 kugera Masisi. Kugera Masisi centre. Wagendayo ugakora ibyawe ukanataha. Ugataha mu mujyi wa Goma. Yego. Byiza rwose. Bariye bacuruza ngo bajya za Rubaya. Ubu ngubu bakoresha isaha 1 n'igice. Isaha 1 n'igice bakagenda bagakora ibyabo bakigarukira. Bakagura ibyo bagura, barangiza bagataha. Amahoro, hari amahoro. Umuhanda noneho rero hari umuhanda wa uriya uva Sake nabwo ujya Kirorirwe, Burungu, Gicanga. Yego. Ubwo ni nawe uzakomeza Kanyabayonga. Yego, uzakomeza nyine Mweso, Mweso, Kashuga, Nyanzale, ugakomeza za Kanyabayonga. Ubu uzajyana mu kaburimbo, gahunda irahari. Bariho barakora inyigo zaratangiye.
uzajyamo kaburimbo mari baba kongomani babahari n'abameze twabigenza gute harimo n'abakibazo kuri ubu umuntu maze imyaka 30 atari wabo cyangwa imyaka 20 bigoye cyane biragoye ngira ngo namwe niba rimwe mwabimbwiye sinzi wambwiye ko yayoboye inzu yo mu mujyi wa Goma mu gifata umujyi wa Goma ashaka abantu bajya kwimwereka namwe ati nusuye sinahamenye natwe twaje twe twaherukaga ryari harashize igihe kinini cyane harashize igihe kinini harashize igihe kinini yavugaga mu mujyi wa Goma 2010 yego bari mu 2010 ni ikibazo gikomeye ngiye nakurusha ko ngiye nawe herukagamo 2021 okay ariko nahise nongeye kugarukamo yego byageze biragorana cyane biragorana pe biragorana rwose kuko ngiye nigeze no kwafatirwa ariko yego so murakoze doctor murakoze igice cya mbere uno tugiye kujya mu gice cya diplomasi yego ubwo no kugira ngo abantu badukurikiye bazarambirwe bibaye iminota myinshi ariko ibibazo by'ingenzi kubisubiza by'abaturage ibikorwa by'iterambere mufitiye abaturage ibyo mwamaze gukora uburyo abaturage bagera ku cyicaro bakeneye gushora imari uburyo bagana AFC hano mu mujyi wa Goma uburyo abafasha gushora imari ikindi kintu ndadushaka kubaza cyanyuma kijyanye n'amafaranga mu minsi haravuga amafaranga make muri kino gice muyobora amafaranga ari guhenda cyane amakongomani ubwo kera twahitaga manuvo sinzi muri wakitwa manuvo niba ari guhenda aho no ku madolari usanga ari make cyane abava mu Rwanda bafite amanyarwanda yagiye ari kujya hasi cyane icyo murakivuga iki kuko niyo nkuru ugiye mu bantu bambuka bakoresha umupaka bavuga bo ikiriho nuko amafaranga ngole amafaranga y'amakongomani aturuka Kinshasa aturuka Kinshasa akagera za Beni iyo ngiyo maze abantu noneho bakayazana hano uko bayazana rero bayazana nta mutekano afite uko bayazana muri ayo mayira bayabambura bagira bate babazalendo y'amabariyeri yabo aracyahari ya manyanga yabo aracyahari baracyakoresha akagera ino rero ahenze ni nk'ukuntu bya birayi byavaga ngungu bikagera hano aho kugira ngo bigure amafaranga 1000 bikagura 3000 ariko ubu ngubu wagenda ukabaza sinakubwiye ugenda utembera genda ubaze ibirayi ngo bigura make cyane hano hose cyane nuvanga ibyo kurya mu mujyi wa Goma ubu ni ubusa kabisa byarahendutse cyane rero nubwo bashyiraho icyo kintu cyo kuzamura amafaranga y'amakongomani ayo ariyo yose umuturage yasingira yakoraho ashobora kujya guhaha akigira icyo atahaza kuko twebwe ibiciro byose twarabimanuye twarabihananuye kubera nta bariyeri zikihaba imihanda yarakozwe abacuruza mu modoka yikorera ibyo byo kurya ayakura mu baturage babisaruye akageza mu babikeneye hano mu mijyi minini wenda kuri icyo cy'amafaranga umuntu yakwibaza ngo usibye izo nzira amafaranga y'amakongomani anyuramo kugira ngo agere mu mujyi wa Goma uyu munsi ifaranga ry'ikongomani rifite agaciro cyane agaciro karyo mu mujyi wa Goma karazamutse wareba amadolari y'Amerika yasubiye hasi idolari hano ni nk'ubusa rirahunga ubusa wagenda abanyarwanda aho igihumbi cy'amakongomani cyavunjaga by'amanyarwanda uyu munsi bibiri by'amanyarwanda bibiri by'amakongomani byavunjaga igihumbi cy'amanyarwanda ubu ni magana angahe 950 cyangwa ukabona icyatanu no uri kubi confusing kofi uvuga ngo ibihumbi bibiri by'amakongomani byavunjaga igihumbi cy'amanyarwanda ubu ni icyatanu cyangwa se 1,800 ni ibintu umuntu yavuga ko kubera icy'agaciro k'ifaranga ry'ikongomani kazamutse uyu munsi mu mujyi wa Goma ni iki cyaburaga urumva hari ibikorwa twe dukora hari ibyo nari ndi kubasobanurira iyo tuvuga nk'ibiribwa iyo bibaye byinshi bigura amafaranga make urumva iyo bibaye byinshi
iyo ni ibintu babyita offre na demande. Iyo offre iba nyinshi demande iragabanuka, icyo gihe ukabigura ku mafaranga makeya. Icyo gihe rero amafaranga yo hanze yandi nayo atagaciro kubera mbese umutungo w'igihugu wiyongereye. Twebwe rero aha turi umutungo uri muri yongera buri munsi, urumva umutungo uri muri yongera, economy iriho irazamuka, bityo ifaranga dukoresha ry'ikongomani rikagira agaciro kurenza ayandi hano mu mujyi wa Goma, ari hano mu mujyi wa Goma.